Hello guys, mumeze neza? Njye meze neza, nizeye ko buri umwe wese ameze neza. Nubwo utameze neza yihangane gake gake, ubuzima bugenda bugenda neza. So niba mukobwa wanjye Cadette, nimba uri mushya hano kuri Cadette Offshore, please do subscribe, ushare inshuti zawe, ukore like kuri video zanjye zose. Guys, ndabakunda and thank you for supporting me. Nukuri muransapotinga nubwo ari gake gake, ahubwo muransapotinga nka bibona. So uyu munsi tujya kuganira, topic ifite uyu munsi nijyanye ni ku ruhande rw'urukundo, relationship zitamara igihe. Guys, sinzi nimba ari data iby'iki gihe, ariko abantu basigaye bakundana icyumweru, ukwezi, nta bintu byitwa gukundana. Abantu basigaye babibabariramo cyane cyane, bavuga ko urukundo ari rwiza, ariko usanga abenshi barubabariramo pe. Ahandi umuntu agenda akavuga ati njye sinzongera gukundana. Nkibaza ngo umuti w'ibi bibazo ni uwuhe? So njye rero mbafite ibintu bigera muri bitanu, urumva, ndi bubabwire buri mukobwa wese cyangwa umuhungu uri hano azagenderaho, akareba yuko basi ari cyo byamufasha ko relationship ye yamara igihe basi. Kuko biragoranye, umuntu ajya mu rukundo nyuma y'icyumweru ngo twatandukanye, umuntu ajya mu rukundo atari ukubera urukundo, ahubwo ari icyo akurikiye kuri uwo muntu. Guys, ngiye kubabwira ibintu muzagenderaho mu rukundo kugira ngo urukundo rwanyu rurambe. Nimubigerageza bigakunda ndetse n'uwumva bihwanye n'ibyawe, wandike muri comment. Kandi guys, mujye mwandika muri comment ibyo mwifuza yuko najya twajya tuganira. Ikintu cya mbere kizatuma urukundo rwawe ruramba, cya mbere, ku munsi wa mbere waba uri utereta, waba uri umuhungu cyangwa umukobwa, uri gutereta umukobwa akaba yakwemereye, mubwiza nyukuri, umubwire uwo uri we. Kuko nimba umushaka w'urukundo rwa nyarwo, mubwiza ukuri, umubwire uwo uri we. Ati njyewe urugero kwizera, ndi umuhungu, nkunda gushyina gutya, nyine nteye gutya, nduyu. Ati se nimba ndi umukobwa, ati njyewe Cadette nteye gushyina gutya, nkunda kwambara gutya, nkunda gusuka, nyine mubwire kiriya kitu, yumve yuko azabasha kubyihanganira. Nimba atabishobora abikore hakiri kare, nyine avemo hakiri kare, ubundi yishakire abandi bahuje. Sibyo guys? Nizere ko icyo mucyumvishe. Kubwiza ni kuri for the first time. Icya kabiri, sorry, nurwaye amagiripe. Icya kabiri, nimba amaze kukwemerera yuko mukundana, aho ngaho bizaba ari uko yamaze kukwemerera, mubwire uburyo wifuza gukundwamo. Nimvuga gukundwamo murabyumva. Nk'urugero nk'abakobwa nkatwe, dukunda umuntu uduha care, dukunda umuntu uduha gift, dukunda umuntu uduha time, nyine. Ariko uwo muhungu mugiye gukundana, make gashobora yuko abimubwiye, atari kwa kundi uzajya wimukira, kuki utankorera ibi, kuki utankorera, wigeze ubimubwira? Bimubwire, uzabimwicuza ari uko wabimubwiye. Sibyo guys? Sibyo? Mugati nkunda ibi, meze gushyena gutya. Sorry. Nimba uri n'umuhungu nawe uri umukobwa, ati njye ninywera inzoga, nkunda gukina umupira, nyine amenye ngo ibyo biheza hari igihe cya match. Kandi abakobwa turaka ati nta mwanya wampaye wagiye mu mupira, wagiye kunywa inzoga, umenye ngo hari ibintu mugiye gukompeta. Nubwo mutakompeta 100%, ariko hari ibintu bizagutwarira umwanya w'umukunzi wawe, wige kubyihanganira. Ahubwo bizasaba kuba bimubwiye hakiri kare, apana kumubwira nyuma y'igihe. Ibyo bintu nubigerageze bizaba ari byiza, kuko muzajya mu bintu mwese mwatekereje, apana kwa kundi mubeshyanya bwa mbere kugira ngo akwemere, no mubwize ukuri, amenye wagiye gukunda nawe uwo ari we. Nizere ko icyo kintu mwacyumvishe. Icyo nacyo ni ikintu, ni inkingi ya mwamba mu rukundo. Icya gatatu, nimba yakwemerera urukundo, gahezura byuma, nimba yakwemerera urukundo umuhungu umukobwa, mwubahane. Nimvuga kubahana, mwumve kubahana. Ikintu cya mbere ni wubaha umuntu, ntuzajya kumuca inyuma,
kubona umuco nyuma uzavuga ati ndi gusebesha boyfriend wanjye ndi gusebesha girlfriend wanjye mwubahane nujya kumwe inzoga aha handi useba uzavuga ati umukunzi wanjye nibimugeraho biragenda bite nubwo umukobwa ukajya mu bandi basore uzavuga ati ndi gusuzuguza boyfriend wanjye guys mwubahane ku gato no ku kanyenye ureke kwa kundi ko kwikunda mufite aba besto ngo ngomba kubakorera ibi n'ibi oya nimba haje umusore mu buzima bwawe cyangwa umukobwa mu buzima bwawe abo ba besto mudahuje ibitsina bagabanyiriza umwanya kuko akenshi aba besto arizi ora nundi hasi gazi rero mumenye kubana nyine mwubahane to n'umwubaha bizagenda neza uzagira gutinya uvuga ati ntabwo nshaka gusuzuguza boyfriend wanjye cyangwa girlfriend wanjye ikindi kintu nari cyo cya kane muganire kuganira mvuga ni ukuganira hari abantu bajya muri relationship ukagira ngo ni nk'igisirikare bagiyemo mubwirane buri kintu akubere best friend nawe umubere best friend nimba kigize ikibazo akubwire mubwizanye ukuri nimba ikibazo mwagiranye mubiganireho apana ko kundi umutipe agenda akajya mu nzoga akanywa agasinda ati ute girlfriend yanjye nkora bino bino na bino instead yo kugenda kumubwira ati wankoye bino na bino nsaba imbabazi cyangwa mubiganireho ukajya kwinywera inzoga gato byose bibamara iki cyangwa umukobwa ugasanga yagiye yarakaye ngo wayi nutabimubwira arabibwirwa n'iki bimubwira amenye ngo iyo akoze kino kintu kirakurakaza sibyo bimubwire mubiganire mubwira ati kino kintu kizongere kuko najya no kugikora barakimubwira azavuga ati ntababaza rwa rubavu rwanjye cyangwa umugabo wanjye murabyumva ikintu cya gatanu ndetse kari cya gatanu tukaba tumaze kuvuga kubahana ikindi kubahana twabivuze kuganira muganire ku kintu icyo ari cyo cyose murumva ikindi mube inshuti hahandi hari abantu bavuga ngo ufite boyfriend ndinjira nk'abakobwa ufite boyfriend ariko hari ibyo nabwira besto ntabwira boyfriend wanjye ibitekerezo ibyo nari biki boyfriend wawe uteganya ko muzabana ubuzima bwose ariko ngo hari ibyo wabwira best friend wawe buriya wo hanze utabwira boyfriend wawe cyangwa nyine n'abahungu bikababaho gutyo ngo hari umukobwa ushushanya njya kubwira mube inshuti ku gato mva mube inshuti mu mirire gutya ibyo bizabafasha kuba umubano wanyu wagenda neza ndetse mukaramba no mu rukundo guys video y'uyu munsi nanyu isoreje nuyikunda shenge ku nshuti zawe wandika no muri komenti tuyifuze ko nzavuga next time love you yes mwese ndabakunda cyane mukomeze mukore subscribe mushiyaringe mube n'ibitekerezo ndabakunda cyane.